salama sister. Mm, salama. Kose sister kunyire kuzara amahoro ra. Ewa nta kibazo. Mm. Utuye hano hafi se? Ewa ni myaka myinshi umva nkubwiza ukuri. Mu 2023 nabagaha ari kubyumva kugera 2027 hano. None se niba utuye hano hafi ko njye ari gundi gushaka inzu nje gukora hano haruguru mu nganda. Wandangira hano aramuze yo gukodesha cyangwa. Abantu benshi ni nange bacaho nyine nubundi. No kuvuga. Arahuzise cyangwa byuzuzuranye. Ibyo ndabizi. Tubyeye byo mu commissioner rega inzu. Hakuno ese bundi bitwa gute wambara ukabanza ukanshakira inzu semaze nawe sinzu ndajya kwishaka mvuga ngo nahuye n'umukobwa ngo ibindi biki erega nkeneye n'izina ryawe nitwa Dinna cyakoze Dinna eh ukaba ushakaga inzu mva nkubwire naha ngaho kuntu ngiye mpaza niyo yaba ari sambiri z'ijoro none upfa kuri n'umubebe none usa nkureba hijya turebe ah papa papa abenshi banazivamo abagabo baba bakaguhiya ndakubyumva ngaho mpaze nimero cyangwa byuzo ndangira inzu Nimera mu commissionnaire se? Amasaha arimo aragenda kandi nshakura rabirangira. Ako rero umva ngira niyo yayo nyine nubwo duhuye naho ufitemo akantu. Ako buryo njye nana kwishimiye Dina. Ntacyo wempiye nimero turaza kujya tuvugana. Tujyane ko. Ese mbere yuko ngwa nimero yo mu commissionnaire waretse nanjye nkaguhi yanjye. Naho kampi yako. Oya mpiye mu commissionnaire niba ngo turanajyana yo urampirikiza nta kibazo. Ako kujya inyuma rega ba commissionnaire bagira ibintu by'indimi nyinshi yana nyihinduka ugasanga sinonye kubona amahirwe no kukubona. Ntacyo ngaho mpiye nimero bindi turabivugana. Ngwa nimero yiwe tu. Ara kavie gatanga amazuka kanyamurenge kabisa karakora umuti. Ari kazeho kaye ngo 8. Yego. 7 rimwe rimwe. 14. Yego. 8 7. Yego. Yego hano itugakompoza akaba karari akagira ikiburi. Ariko wenda bizi biraza. Reka ntacyo reka mbanze vugisha umukomisioneri wa twasubira ni buri hano. Aya ngo sinange banze umene mera yo fasiste. Ubwo bwenge se bubaho. Anze umene mera yawe. Sana nyiguye ntacyo ndihuta ngenda. Sister buretse ntacyo kwihutisha ngaho. Pa nimero. Sister, imibare niyo mu Rwanda se? Cyangwa umuha nimero ya cash power? Oya ntabwo naguye cash power. Reka ngende uraza kumpamagara ahubwo. Eh bana nta birenze tu. Uyu mu baby umpaye nimero imibare 14 aba hano. Ubusumu su kugira ngo njye muhamagara mpite ngurira umuriri wabo cyakwaza cyane ahagwa wewe. Alo? Alo? Wi, oui, mwiriwe neza? Mwiriwe yewe. Nitwa Dina. Eh, narindi gushaka inzu bampa nimero ya nguru umukomisiyoneri. Tango wibeshe cyane nibyo bintu ukora narabyigiye ahantu henshi. Dufitemo doktora na profeseri. Ibyo byose ubiteranyije nyine mvamo komisiyoneri wa mbere hano mu gihugu. None se nashakaga inzu Wenda ibyumba bibiri na salo byibuze. Nayibona hano hafi. Ari inzu nyinshi ari igira ibyo byumba bibiri ariko itagira wese. Ukaba waje mu gihu. Nawe sinzi ushaka imeze gute. Zivuga ibintu zose numvishwe n'umukobwa mwiza kwirwe. Ahubwo ntarakubona. Nshaka ifite wenda dushe na toilette niyo bitaba ari ibyo mu nzu. Ariko bihari nta kujya mu gihu umuntu w'inkumi ntabwo ari byiza. Ni heza ariko ku mukobwa buriya sinzi. None se komisiyone? Niba ntakugoye nta kuntu twahura basi tukavugana turi kumwe. Ukanagenda unyereka ayo mazu nkareba. Banza unyohereza amafoto ya kuri WhatsApp. Kuko maze igihe kinini mpura n'ibisambo kandi bitazampitana ntaratanga amazu menshi. Sawa reka nkoherereze. Nimero ukoresha kuri WhatsApp niyo yingi. Ninge cyane kandi koresha telefone henze. Gusimana yange none ibyateye umukomisiyoneri usaba amafoto. Buriya ngombwa ko umuntu wifata ngo kugira ngo abone inzura cyangwa amafoto yacu bashaka kuzajya bayamanika ku byapa. Kamfe kuyimu neze ko ari njye ubabaye kandi ngo kuba bayari ubandurugi nta kundi. Ah, kona di igiko. Wi. Aka ni Dina cyangwa ni Diane? Ni Dina. Akurikiza sha. Ifoto se zikugezeho? Ngo umugabo baza bitango kinjya mu kingo wagira ngo wari he. Nawe niko bimeze gose. None turahura gute se ngo turebe ayo mazu ko amafoto ye yakugezeho? Ndi hano hirya ahantu hazwi cyane bahita kwa Murokore. Niho tuzatumera gashera niho nice ndi no gufata gashera. Mm. Ndetse tunakishura nyiki.
Nta kibazo ubwo reka nze nkusanga aho ngaho unyereka ayo mazu. Nta kibazo nzura. Ariko araba arafite toilette ibintu byo kujya mu gihuru rwose oyo. Gihuru ntacu. Gihuru wese waje mu gihuru. Sawa reka nze. Sawa. Bite mama. Ni byiza. Amakuru. Amakuru ni meza ni ryo niruka karitsiye nshaka inzu. Kugeza amahirwe ndakuboye. Nayo yumbonye. Ubonye ibisubizo bya byose. Kabimwe bavugaga kuri Yesu. Muri aka gace ni nyine nikomeza. Babimbwiye rwose bamwe. Ntago ndi Yesu ariko ndagerageza muri bike mfite. Ngahereza umuntu ibyo yifuza. Yego. Ndi n'umusirimu cyane mu komisiyo ne Yesu nk'amazi. Naguze canire kinini. Nabonye rwose uri umusirimu cyane. Witwa nde? Ngo witwa Diana cyangwa Dina? Eh Dina. Yego. Dina konzi ko ari ibyo ngo batanga abazungu ngo Dina. Ngo giye kuri Dina narabyumvaga nkora muri WNG. Eh wakozemo naho? Nakozemo cyane. Nakoze ahantu henshi. Nibuze nta. Njewe se. Ushaka inzu? Eh nshaka inzu. Byibuze ibyumba 2 na salo. Eh bibiri? Zonyine? Eh byonyine. Wakongeza cya gatatu se. Cyagatatu subwo ngubwo koko amafaranga bagiye kwiyongera kandi nta mafaranga mfite muri iminsi. Cyagatatu ga nico nazaza za kuraramo nagusuye. Ni cyagatatu nyine cinyongeza. Eh cinyongeza. Nabyo nta kibazo wabukoze cyane. Ariko ukora iki? Nkora hano haruguru mu nganda nibwo nkibonamo akazi rero. Nibwo nkiza gukora niyo mpamvu nshaka gutantura hano hafi. Nari ngize ngo ukora mu bintu by'imurikagurisha. Kubera ko ufite inzara zaja muri expo. Eh ni nzo. Inzu yo ndayifite. Ni inzu nziza cyane. Nziza cyane nyine. Kandi itatuma ugira ikibazo. Kandi tuzaba twegeranye. Ikintu cyose cyagutera tuzaba twegeranye niyo yaba imbeba wampamagara cyangwa igikeri. Ntakibazo rwose. Tugende nkwereke. Wanyereka nka. Uraje imbere ga ngendera inyuma. Eh? Uraje imbere ngendera inyuma. Ari byo bazavuga ngo byiza biri imbere ngende nyine nanje mbireba. Eh? Twagiye. Kini kibazo kijombe. Ukuntu kimezere ukuntu giteye ukuntu kigenda wa komisioneri turi kubona amahirwe nk'ay'abantu bo muri massage sha uyu nguyu ndayimuha nyonje n'umugore wanje twaba mu kibiro ndayimuha nzu wayibonye mama nayibonye rwose ni nziza cyane nuko wanze kutujyama kuri kiriya gitanda gishashe tuzaha turyama gitanda wayibonye inzu ni nziza cyane hano muri neza haratuje nta rusaku neza kabisa ni heza nawe uri mwiza ugomba kubanziza urakoze none je ndabonye ngo nzaza kurebe kwaje kwaje kurebe kwaje si urukumbi cyari cyo hari nige naguha n'ameza n'ibundi gusuka zubamo kaza cyungu umugore wanje makire kaza kakureba tukaganira gusa tubyonye birahagije nabyo ntacyo twa rwose pese n'undi ko tugiye kuba baturanye kuganira urumva hari ikibazo kirimo koko oya zuba umuntu mukuru sha ndabaga ari ukugana wese nzaza nza tuganira iki na mico ubwo ntabwo byaba ari iki na mico rero je w'inzu ndayiguha inzu ndayiguha hari ibindi bintu ubura ibintu ubura nk'ubu kiriya cyumba kindi urabona cyo ntago ndabona matera yacyo ariko ndayishaka vuba oh yishaka yiki mfite igihungu ari agikuru bitarugazo babyita ngo bipompiste nyine itera pompage cyo carara no kuri se ariko matera irarari hageze eh ntago takindi urakoze rwose kindi se kitari matera buriya bikira tera nk'udutebe udutebe nkongera udutebe yengira 12 umunani ntatugwa takindi se komisiyoneri ariko nawe uri umuntu mwiza rwose umuntu mwiza ariko mwiza nawe ukeneye byiza nyine sibyumva se nta kibazo rwose none ariko indi ufite
kibazo nta kindi kibazo mfite rwose nsoma no kumaza inyota imeze nabi abibonye se rugendo nakoze rwose nini nsoma no kumaza none none se ubundi ndakoze cyane inzu nsanzwe nyishuza ibihumbi magana abiri n'inzu nini cyane iri no ku mujyi mbwira ngo wabibonye uzaza mpa ngahe ahubwo ni ijana na mirongo itanu ni menshi icyaka kimeze nabi nyuma rero nagenze cyane wagenze kandi umukobwa mwiza kuba nagenda birababaza uzi ko tubibabaza bitera impungenge umuntu akumva igishika mu mutima wowe no kugenda ingendo yawe se ngo ari byo bitanga ingendo yabezanye ni kuriya wagendaga kuri inyuma kavuga nibyo babirebye kuko komisiyoni kuriya wagendaga imbere nagendaga ngabanya umushahara ngabanya amafaranga y'inzu ubungubu uzaza umva yuko ukeneye ariko nanje nze ucumbikire kandi wowe mwe utuye hano hafi nyine ariko ari ugucumbikira umuntu w'umugabo nyine kwaje kwaje ako ni akantu twakoreshaga nyine nk'abantu bize kwaje kwaje si ubyumva kwaje ndabyumva urabyemeye se ibyo tuzaba tubiganiraho oya njyewe ibintu byose nabikora n'imyunyu nawe kugura n'ibiki nta kibazo ndabyemeye iki ni iki iki ni iki n'impeta impeta yandi urupeta ni urwandu niyo banyambitse n'ashyingiye pereza n'amazi yanjye kawutwawe navugiye amagambo kavuga ukansanga ku ibotike ahantu ndi kumwumvushe rukantesha umutwe nzigo ni umukobwa ntawe kumbe ni umugore ufite abana ijana kuva nkubwire usibye no kubona inzu muri iyi karitsiye utinzemo nagufungisha ngo ninzemo kubera ko nambaye impeta ukamfungisha oya genda mvira mu gipangu genda genda kubabaza iki genda ubu se kuba nambaye impeta nicyo kibazo amaze imyaka ibiri yarapfuye ariko nanjye nzakina ikinamico inzu ni iyawe nyine nayiguhaye umugabo we yarapfuye anzara naboze n'ukuri birababaje nyine ariko iyi nzu ndayiguhaye mama utuze ngampobera nyine ko ndwaye fata kandi amazi yawe ukomeze inzu yo ni iyawe abe ufite amayinite reka ngo ushyireho bitanu uzaza umpamagara nubwira akabazo oya komisiyo yike komisiyo naka komisiyo yikise komisiyo nyine ni ukuba uwo mugabo wawe amaze imyaka birapfuye iyo niyo komisiyo nyine rero ikintu nakubwira cyo utuze na mukanya hari igihungu cyanjye ndi butume kikaguhahira imyunyu kikaguhahira ibyo kujya ube mwaha urakoze cyane rwose urakoze uhabe nawe ubundi inzu wayibonye wowe inzu kandi inzu wayibonye nkikubona ubu noneho cyangwa utagiye kubona njyewe mfite inzu nyinshi cyane hari hirya iba mu muzungu ndamubwira ngo wabaye hano hirya umuzungu bita jone wavuye muri canada rero utuze noneho ga cya gihungu cyanjye bita rugazura na rukungu biriya bihungu nsiza nabyibuka none ga wa forumasi hari icyo bita guforumata ubwonko wabwangije umuntu usitari no kwibuka n'abana be wowe ugenda utuze ibindi byose ndabikora no guhaha byose wakoze cyane rwose sawa rero sawa ubwo ndagaruka mu kanya bamaze gukoramo amasuku nimuke urakoze komisiyoni ariko umuntu yahunze kera njyewe wahereye mu bwarimu ukabura amahirwe nk'aya karindaho ushakana na makire ariko makire ni mubi nubwo tumaranye igihe ni ukuri makire ni mubi pe wabona uno mukobwa uvuye rero aya ni amahirwe mbonye ngo naje nake kururabyo cyangwa ya matarasitate uyu mukobwa guhera ku munyu ukagera ku isabune ukagera kuki kuri situwayi nzaza mbimugurira kandi ibintu byose nzaza mbikora irondo ndikore ibishingwe nze mbifate niyo byaba bijojoba nyine biri ku ngwaho bijojobeho naje mujojobeho sha sinzabiri imbere niko bazabavuga kandi imbere yanjye nawe ni heza cyane